Ni RTV kickoff uno munsi tuza kuganira ku myitegura shampiyona y'u Rwanda igomba gutangira mu mpera z'icyumweru gitaha tuzaza kureba ese isoko ry'abakinnyi hagaze gute cyane cyane ko umunatabura ko ari isoko kugeza ubu ngubu rikonje nta muvuma zikomeye ziri kuba kugeza ubu ngubu uretse da nka muvuma ya Ruvumu ndetse na Muhagiri tuzaza kureba uburyo amakipe ari kwitegura imikino y'ishuti bari gukina ese tuzaza kwitega iki mu mikino ya Fazare ku mugoroba hari habaye ikigene Tirane akaba ari siganwa ari umwanya wo kwishyushya nawe ko nabyita bitegura Kigali International Peace Marathon. Muri kino kiganiro uraza kumenya igihe iyo Kigali International Peace Marathon izabera. Turaza guca gato cyane muri Afrika uko muri Afrika kiri kuvuga ni imikino ya cyane yatangiye ntago tuza kubyitsamo cyane ngo tuzaza kureba uruhande rwa politike kugeza ubu ngubu igihugu cya Maroc gifite iki gikombe ntago kizitabira bitewe nuko indege ya Maroc yangiwe kugwa muri Algeria ndetse no ku mugoroba habayeho discours isa nkaho zataka cyane ikipe cyangwa se igihugu cya Maroc. Ku mugabane w'i Burayi birashyushye cyane kuko nibura hari imikino itatu kugeza ubu ngubu itegerejwe aho ikipe ya Manchester United na Manchester City baza guhatana mu gihe cyo kandi hategerejwe kureba North London Derby estiraza gusiga Mikel Arteta ari noneho muri position nziza y'igikombe byo turaza kuba tubiganiraho cyane mu gihe cyo muri Arabia Saudite Cristiano yose bagenzi be bakinanye bari mu myitozo aho bafite umukino ku munsi w'ejo wa El Clasico aho bazaba bakinira igikombe kiruta ibintu mu gihugu cya Espagne. Ikaze muri RTV Kickoff y'uno munsi ndiguze kuba ndi kumwe n'abatumirwa batandukanye by'umwihariko ndi kumwe na Rabin. Rabin meze neza? Eh, meze neza tete. Umwaka watangiye ute? Umwaka watangiye muri style meze neza nta kibazo ndashimira Imana. Hari bibiri ari gutangira umwaka akaba no kwezi kwa mbere ku kwezi kwa mbere urya mu gice cy'umwaka. Kurimo kurihuta cyangwa kurimo kugenda gake gake? Oya, kurimo kugenda buhoro. Buriya ngo abashakashatsi zundi bavuga ko ngo gufite iminsi 70 n'ingahe. Impamvu nuko usanga kubona amafaranga mu kwezi kwa mbere ku bantu basanzwe bayakira biba gakeye. Usanga bayabona mu kwa 12 cyangwa se mu kwezi kwa kabiri. N'abacuruzi bambwiye ko ngo ntabwo ifaranga ari kuza uko bikwiye. Baba bari savinze ku tuntu dufatika cyangwa se ibintu bizwi. Wanema ari Minervale ndetse abandi hari abantu baba barayanywereye bakanayidagaduramo bishimira ko umwaka warangiye. Ubwo nizere ko muza kometse neza gusa ibyo byose uko byaba biri kuba byose hari n'amahirwe yo kuba noneho ubu ngubu ushobora kuba nibura wahindura igice cy'ubuzima. Murabizi ko muri ino minsi buri munsi uba ufite amahirwe muri tsinda pe kuba watsindira ibitandukanye. Urugero nk'uyu munsi kwa gatandatu tumbura nk'uko mubiziraza kuba aho uyu munsi haratsindirwa smartphone eshanu, telefone eshanu zigezweho uraza kuzitsindira, hari smart TV uza gutsindira, hari miliyoni umuntu agomba kuyitahana uyu munsi, hari miliyoni ya Minerva ari kujya mu kwa kwezi kwa mbere dukomeze guhangana nako, ndetse haraza kuba hari amagare atanu y'abanyonzi aza gutsindirwa. Icyo usabwa rero ni uko ukanda akanyenyeri 539 ubundi ugatsinda. Mbibutsa ko ndaza kubabwira hagati mu kiganiro gahunda y'ejo yatsinda pe uko iteye, ariko mbibutsa ko habura iminsi itatu gusa kugira ngo ya modoka ya miliyoni 10 na uyitsindire, aho ubusabwa gukanda akanyenyeri 500 ubundi ukajya mu mare watunze imodoka ukaba wava mu cyiciro gitega cyangwa se mu gisaba lift. Byose rero ni ukubera atsinda pe akanyenyeri 539 imodoka ziracyahari. Akenshi iyo mbonye muri parikingi imwe by'eshatu kugeza kuri eshanu zikirimo ni uko abakiriya amahirwe yo gutsindira. Nyuma ya Nyamirambo ninde uza gutsindira Hyundai Tucson akanyenyeri 559 tsinda pe. Isoko ry'abakinnyi Rabine ryarafunguwe risigaje n'iminsi mike, ntekereza ko nta byumweru bibiri bisigaye, ariko kugeza ubu tugiye kuvuga ko muvuma zimaze kuba zikomeye n'ebyiri Hakizimana Muhagi ndetse na Eritse Ruvumu. Kuki iri soko rikonje? Ni soko rikonje cyane cyane kubera ko ari mu kwezi kwa mbere. Mu kwezi kwa mbere abakinnyi bakomeye bikomeyeho cyane by'umwihariko ku makontra yabo abaremereye. Ikindi navuga ni ubushobozi bw'amakipe amwe n'amwe. Mu Rwanda niho turi uyu munsi titi ari amakipe mu Rwanda umuntu yavuga ko ari nko mu byiciro bitatu. Hari amakipe yishoboye 100% adashobora kugira ikibazo cy'ubukungu, ubwo ni APR, ni Police, ni ikipe ya Marine, ubwo n'andi make ashobora gukomanga aho ngaho. Hakaba n'andi mafaranga atunzwe n'abantu ku giti, amakipe atunzwe n'abantu ku giti cyabo, cyane cyane bashora amafaranga yabo, bafite n'ahandi bakura amafaranga, bategereza yuko hari igikorwa kugira ngo abone amafaranga. Hakaba n'andi makipe abaho mu buryo bwo surviving, avuga ati yego burije, ariko se buraramuka gute? Buraramutse, ese burira gute? Mu byo byiciro bitatu rero, mpere ku cyiciro cya mbere cy'amakipe navuga ko yishoboye. Ni APR, ni Police,
n'ikipe ya Marine APR yarujuje ntabwo yagomba kwinjiza mu mukino ahubwo yari ifite aho yagomba gusohora twabonye muri Marine yagomba gutanga abakinnyi bigendanye nuko ubwabo ntabwo ifite squad nini y'abakinnyi beza ariko bose ntabwo bakoreshwa bivuze ko agomba gutangwa kandi kubatanga ni kuma ekipe ari buze kubasaba se ekipe ariyo yose bivuze ko gufata umukinnyi wa APR ngo imushobore kuri bya kuri ya standard ariho bwa buzima ariho bitandukanye n'iburayi bavuga ngo niba utiye umukinnyi uramwihembera cyangwa se twe turakomeza tumuhembe ariko ari wawe mu Rwanda uraza gusanga ekipe cyangwa umukinnyi uvuye muri APR arya muri ekipe ariko noneho APR ikomeze imuhembe ariko none umuntu avuga ko gishobora kwa kenshi gihinduka nawe wenda na maprime na miliye y'ahantu umukinnyi uri Kigali kuhavajya mu ntara 55% kw'ijana zavuga ngo ngenda guma I Kigali niyo naba ntari gukina icyo ni ikindi noneho rero ama ekipe akeneye abakinnyi naya hari buze gutera muri APR uraza gusanga ni Marine kubera ko ntago nubwo byabaye usugira gatizwa muri Lyon Sport ku bushake bw'ikipe yatewe n'imyitwarire yagize iyo yitwara neza yaje nk'ahari nko kumwirukana ubundi of course kedi nawe ni nkabira bya kedi kumujyana mu ntare bashatse kumutiza imusanze arabati nge ntago nava I Kigali bamwoheza mu ntare icyo ni kimwe mu cyatumye wenda muvuma ku ma ekipe akomeye itahari icyo ni ikindi nonge kuri ekipe ya police ifite imyanya ndumva ni hafi itanu itandatu mu byaho ngaho ariko noneho standard y'abakinnyi bajya muri police ni bande iraza kubakura hehe police uyu munsi igishoboka nuko yagura muri Kiyovu yagura muri Rayon muri APR muri AS Kigali muri Mukura Jedutko amwiza muri Mukura w'umunyarwanda Mukura ya murekura ya kuko ari ugenda ubundi akenshi akurikira abafana cyangwa akurikira amafaranga n'ubuzima bwo muri APR aha ya ekipe ya gatatu yari sigaye ni Marine Marine ku myanya ine yari ifite batatu yarabujuje ni Nsanzimfura Kedi ni umusore umwe avuye muri Musanze Fabio no muri Sport abo nabakinnyi n'ubundi urebye uburyo APR yabaguze muri sezo ishize wenda usibye wenda nka Kedi wenda wowe wari mu bihano ariko Kedi nawe n'umukinnyi ku rwego rutu rwa Marine ekipe ya Marine yarababonye noneho rero ya ma ekipe asigaye na yahe ni AS Kigali AS Kigali yavuganye n'ekipe ya Tencel kuri Soumaila Moro pre contract irasinywa kuri miliyoni 20 muri izo miliyoni 20 AS Kigali kugira ngo imuzane nuko yategereje transfer ya Haruna wagiye muri Alta One FC muri Libya kana amafaranga nayo yaratinze aho ngaho itazamo ikibazo ntabwo Etincelles yiteguye gutanga umwenda nta mwenda kuko nabo yari yahamagaye abakinnyi bo muri Congo numva ni bakinnyi batatu bashaka umwe umusimbura n'undi ukina mu kibuga hagati kugira ngo basimbure Soumaila ejo kuwa gatanu nibwo yatangiye imyitozo wumva ko nabo basa nk'aho bari bizeye yuko ajyayo uyu mukinnyi nubwo wenda tumuvuzeho Lyon Sport yaramushakaga ariko ngo Lyon Sport ku makuru mfite nuko itageze ku rwego kujya ku biciro sibyo aho harimo ikindi kibazo hari kimwe mu by'ukuri by'uko wenda nk'uko bisobanuye hari ikibazo cy'imyanya yego ariko ntihabaye n'ikibazo cy'ubushobozi kuko ubushobozi mvuga bisa nk'aho nujya kureba neza nk'urugero dufate nk'iyo wa APR FC nubwo wenda nta muntu yavuga ngo itari cyane ku isoko ariko isoko rijya champion rijya gutangira APR yaguze abakinnyi benshi abo bose bo muri Musanze bafite muri Marine n'abandi ntiyaba amakipe yarakoze isoko rinini ryo mu kwezi kwa cumi mu kwa hagati kwa gatatu n'ukwa munani bagashyiramo imbaraga ariko iryo soko shampiyona yatangira rikasa nk'aho isoko riba deception kuri bo none ahubwo bikaza kwirangira aribyo ni kuvuga ngo reka dufate ibyo twe dufite reka dufate intoki twe dufite tuzihindure inyama titi icyo nicyo ariko hari akandi kantu wenda nubwo gafite pourcentage ntoya umwaka ushize ya sezo ya 2021-2022 FIFA cyangwa se na federasiyo bemeje yuko squad igomba kongerwa bavuye kuri lisansi 30 basikira kuri lisansi 33 icyo bivuze ni iki rero izo lisansi 33 hari abumvaga yuko bizashoboka muri phase retour ibyo ngibyo reka mvuge ngo nka APR ishobora kwenda yarabitekerejeho kuko uyu munsi iyiza kuba iri layinge cyangwa se kuri izo lisansi 30 gusa ntabwo barujuje iyo squad yose mu kwa mbere kuko rega abakinnyi bavunika abakinnyi bagira meforme ibyo ngibyo birahari ko birashoboka yuko APR wenda ako kantu ariko yagonzwe nako wajya mu banyamuryango amwe namwe titi wenda tugikomojeho bakavuga ngo ni iki cyatumye
faze retura tatwongerera za lisansi eshatu itegeko ryasohotse ko lisansi 30 zemewe wongere izindi eshatu ariko nta tegeko ryasohotse rivuga ko ize eshatu zahagaritswe nka abasimbura batanu abasimbura batatu baremejwe ariko no mu kwemezwa aba basimbura batatu bari basubiraho oya nubwo ngo ibikorwa bya muri covid byaba wese giye kwakuruka no munota biracyakomeje icyo rero gukomeza squad kuma equipe birajyanirana n'amafaranga kuko iyo urebye ingengo y'imari kuma equipe amenshi wenda hari buryo afashwa ayabona mu ntangiriro za shampiyona mu kwezi kwa mbere hari gihe ashobora kuba yaranakoreshwa kanarangira ariko cyangwa se akaba yarabayeho ku kwemeza gahunda yose y'umwaka ariko wenda gutekereza ngo tusongeramo abakinnyi imitwe n'uburyo shampiyona ndetse n'andi mahirwe yo kuba muri season turi kumwe na Frank Romeo akurikirana shampiyona cyane ndetse n'umuntu tubana hano Frank uje turi kuvuga cyane ku bijyanye n'isoko uburyo isoko rimeze Rabine yatubwiraga ati hari ikibazo cy'imyanya makipe asa nkaho yaramaze kuzuza nibyo hakaba ikibazo cy'ubushobozi shampiyona igice cya mbere cya shampiyona twabonye cyakweretseho ko iri soko ryari rikenewe cyane ko amakipe akora yongeramo imbaraga wabonye byari ngombwa ko mu isoko bongeramo imbaraga kuko hari n'abavuze bati ubwo fazari irangiye bikurikira amakipe yajyanye cyane 30 AS Kigali Kiyovu 30 APR 28 Gasogi Rayon Sport aho ntakenewe abantu refresher abantu bazaga bakaza nkuko twabonye nda nk'urugero muhagira uvumbu ku buryo baza bakita navuga ngo bashitura amakipe yabo icyo gitekerezo nibyo bari bakeneye ariko se bari kuva hehe aha icyo nicyabona akunda kwirengagiza iyo tureba imitire ya shampiyona yo mu Rwanda tukareba ubushobozi bw'amakipe ntabwo ariko twari kubona amakipe afite ubushobozi bwo kugura abakinnyi baza bakagurisha inyuranye ubu tuvuga ruvumbu Rayon Sport nibyo kuko twaramurebye ubwo mu mukino wa gicuti bakirana n'ikipe ya Heroes ni ruvumbu tubona nibura physical fit cyangwa se umubiri w'uburyo wubatse bitandukanye nuko yari ameze imbere bwerekana na mu Rwanda ubona ko hari ikintu kinini cyahindutse ariko twibuke yuko uruvumbu je muri Rayon Sport nibyo koko no mukinyi ufite izina muri kano karere mukinyi utegeje go byinshi cyane ariko se none turebye andi makipe yitwa ndavuga bahatanira igikombe ndavuga AS Kigali ndavuga Kiyovu ndavuga APR ndetse na Gasogi aho hafi muri kano karere bafite ubushobozi bwo kugura umukinnyi wava muri Simba wava muri Yanga ukaza gukora ikinyuranyo turimo kuvuga ko amakipe ya sezo ya mbere ndavuga igice cya mbere cyane ya makipe yegeranye ubona ko hapa akeneye abakinnyi bakora ikinyuranyo ariko twibwe ko abakinnyi bakora ikinyuranyo abakinnyi babahenze ntabwo abakinnyi ntabwo uri buve muri APR ngo ujye gufata umukinnyi muri Mukura cyangwa se muri Musanze ngo aze kuza gukora ikinyuranyo birasaba wa mukinnyi ufite ubushobozi buruta abo wakoresheje ahagarutsweho cyane wenda kudatekereza kujya hanze bagatekereza gukoresha imbere mu gihugu akenshi nereka mvuge ngo twagiye tubona kuri ba uyu musore w'umurundi wakiniye Sunrise akajya muri Rayon Sport umukinnyi muri Fazara akaba mwiza ariko muri akipe nto nduva na Chabarava mu magaje ko byagenze noneho amakipe akaba ati Sumeru moro muri tensere muri ahiro rimwengo abemo rabicuye gakika izay tensere aya makipe mato na makipe yiteguye kuba yarya umukino yawo rwose nta kibazo bakamwungukamo nka Sumeru moro ni izina ryagarutsweho hari uno musore muri Sunrise ni Yafes Mubiru abakinnyi bagomba kumuvinga bakazamuka hejuru muri aya makipe yo muri tablo hejuru abo bakinnyi ariko ikintu bakora ni ukuza kongera gutanga ibisubizo byiyongera ku ikipe ifite ntabwo ari wa mukinnyi uza kuba ikinyuranyo kuri ikinyuranyo ni wa mukinnyi uza arusha abaza ahasanzwe niko bigenda ubundi abo bakinnyi rero ni kubareberamo imbere muri shampiyona ntabwo uri bukunde kuko n'ikipe imufite ntabwo yemeye kumurekura niyo yamurekura amafaranga yaguca kugira ngo umukinnyi aze ya amafaranga menshi kandi n'ikindi no kugira ngo umukinnyi aze ahita ahuza umukino n'abasanze ni ukuvuga ngo nibyo amaze gukina shampiyona yo mu Rwanda ariko kuva ntabwo bivuze ko niba uvuye muri Kiyovu ukajya muri Rayon Sport cyangwa muri APR nyuma y'icyumweru kimwe nyuma y'ibyumweru bibiri uwo umaze guhuza umukino n'abo basanze ku buryo utanga wa musaruro wagukeneyeho niyo mpamvu akenshi bakunda kubyitondera ntabwo ari mu Rwanda ngo turebe n'amashampiyona yo hanze ba bakinnyi mu kwezi kwa mbere usanga nta makipe akunda gufata risike ngo azane abakinnyi benshi cyangwa se akenshi usanga nk'ababikora ni nko gusimbuza umukinnyi wavunitse bavuga bati nta handi mahitamo bafite ariko gufata risike zo kugura umukinnyi hagati muri sezo
akenshi abakinyi ntibakunda no kubikunda kuko nabo hari muri risk nyinshi cyane ariko usanga ntabwo ariko ntabwo ari igisuzo kirambye kuko nahandi hose siko bigenda no mu Rwanda rero ntibyagombye kuba ariho amakipe ategereza cyane nibyo wabona ubwo bushobozi yabikora ariko kubitekerezaho cyane ushobora gusanga ahubwo ari risk bafashe kuko umukinyi ashobora kuza ntawoze umukino n'abagenzi be cyangwa se ugasanga naho umuguze kubera ko bimwe tuzamo mu cyongereza ngo panic buy kubera ko wabona umukeneye cyane baraguhenze none wamushyira mu kibuga ugasanga umusaruro aguhaye uri hasi ko ari ari isoko ari gufungura isoko Sumer mu ratagira kuri 20 ariko bitewe nuko abarayibonye yuko AS Kigali abakinyi yaguze ba Felix Kone ntago bohamye uko bikwiye ariko ni umuntu amaze gutsinda ibitego binga imwitense bakavuga ati buriya baramukeneye ayo twabaca bose barakeneye cyane cyane ko ni AS Kigali iyoboye urutonde rwa champion ayo AS Kigali ku munsi wejo mu karere ka Muhanga yakinaga umukino wa gishuti bakinagamo n'ikipe ya Mukura igitego cya Chabalala na ikitego na kigarutso cyane cyo nabwo ngo ntabwo ari isura nziza nibyo ni imyitozo ariko Frank Kasabanza ni diskuru kase sabgwa kuko na amakuru naje kumenya nta mukino ndasigara iri buze gukina kuko bafite umukino kwa gatandatu kwa gatandatu iki cyumweru kigiye kuza nta myitozo nta match amikare bafitemo gutsindwa igitego nk'iki ngiki ubundi kasambungo ni inshuti yanjye dukunda kuganira cyane mu buryo umupira agira igitsure kintu namukundiye kuva na kera yatangira gutoza kintu cyamuranga ari umuntu ugira igitsure ku buryo nk'ikipe yose yaga barimo yagufite ubwega afite ya mico nk'iy'abataliyani ikipe akinamo abanza kubashyiramo igitsure muri defense ku buryo badatsindwa igitego cyoroshye cyangwa se batajya bajegajega kubona rero nk'ikipe ya Kigali itsindwa igitego nk'iki ngiki birumvikana buriya mu rwambariro n'imyitozo aza kuza gukora buriya byanze yo kuzaza gukomanga abereke yuko ntabwo ashobora kubyihanganira ushobora gutsindwa igitego ku ikipe yakurushije ariko igitego utanze mu buryo bworoshye kuri Kasambungo kuri we ni sakirire ngo ntagaje byanganye AS Kigali iyo butone rwa champion ubundi hari umuntu yigeze kuba ko ngo ikintu cy'ambere kibi nuko iyo butone rwa champion kuko ngo abandi barakureba ariko ntago uzureba kuko imbere yawe hari zero nta wundi muntu hari ukiraho gato kasa ikibazo yahuye nacyo ntabwo ari cya physique batangiye imyitozo kuwa gatatu washize bakora iminsi ine muri gym mu gitondo ni mugoro gusa uyu munsi umwe wakoze mu gitondo gusa no kuvuga ngo technically equipe ntabwo yari imeze neza uraza kubirebera ku ikosa cyangwa se ku mupira safe wenda yatakaje hari umukinnyi ukina kuri ya mwanya wiwe ntabwo kwa kuri bari inshuro ebyiri by'umwe hari ko namukura uburyo ikina ni equipe ifite nka babiri batatu imbere ubonye Patrick uri bakora kwita munya gihugu yari wenyine nubwo ngo umukinnyi yo ku ruhande rw'iburyo ntabwo yari aho hafi yarazi ko umupira uri bujye imbere nubwo ngo bishirira muhaye umupira aho kure ku rugimbe cyangwa se usubiza umunyezamu acenze umukinnyi umwe ngo kwa kuhuza kwa bakinnyi bari imbere ibyo biterwa n'iki technically ekipe ntabwo irahuza niyo mpamvu nawe yasafata umwanzuro w'iki wo kureka gukinira umukino w'igishuti bataza kubona rekamwe ngo amakosa ekipe ye kuko nkuko warubivuze uyu mu kapiteni Latif yaravuze ngo twebwe intego yacu ni ukuguma imbere ariko ntabwo aruba ngo ni uguhangana n'abaturanyi no ni ukuguma imbere nubwo nabyo birimo ariko none uko wabivuze uri imbere ya uri imbere abarwa no kujya imbere gusa ariko bari niyo niba hari ntekereza ko niyo mpamvu batekeje bati reka niba ibitego bitangiye kugorana turi kubona Chabalala gusa ko niyo watsize kino gitego cyane ijoro reka tuzane undi muntu wo kuza kubafasha Chabalala kuko nta muntu abyemeza neza yuko mu minsi yashize ubwo uyu munyagana wagiye muri Vipers Abubakar Lawan we na Chabalala barakoze do nziza akenshi Chabalala akabatsinda ariko undi akaba ari kumufasha gutsinda ntekereza ko ikintu bagikeneye ariko batakaje Aruna Frank hari icyo biza guhindura cyane gutakaza Aruna ego hari ikintu kimwe cyane batakaje kuko Aruna ni premier wa AS Kigali igihe imyaka myinshi ni kuvuga ngo hari ikintu kimwe yatangaga noneho hakaba n'umukinnyi ahubwo Aruna ntabwo ari premier gusa ari umukinnyi uvuga mu rwambaro ruvuga mu mutozo wa kabiri uri mu kibuga akavuga abakinnyi bakumva ku buryo rero kuba agiye ntabwo ari touch technique batakaje mu kibuga ahubwo n'uvuga bagatega amatwi ku buryo ntabwo bikunda koroha cyane aya makipe afite abanyamahanga bisaba yuko nka kuri Aruna ari kapiteni ari umunyagihugu ufite n'izina bubaha abanyamahanga baje kuba rero atakaye adahari birasaba undi muntu ufata uriya mwanya ese uyu munsi hari muri mu kipe ya Kigali ubwo ndavuga mu bakinnyi b'abanyarwanda basigayemo nta wundi mukubona urebye Aruna seva afite cyangwa se n'ijambo cyangwa se n'experience afite muri shampiyona muri kano karere ubwo ndavuga mu Rwanda ndetse no muri karere muri rusange ni ukuvuga abakinnyi bakamwumva ndetse kuvuga ngo ikipe ya Kigali itakaje ikintu kinini bizumbona kurya bizabagora kugisimbuza yenda bashaka kubona ibindi bisubizo mu bundi buryo ariko umuntu wambara umwambaro wa Aruna uyu munsi kuri AS Kigali ntawashaka kubona uyu munsi
Ya ikipe ya Kigali iyobora urutonde rwa shampiyona na amanota 30 Kiyovu Sport yo banganya amanota mwanya wa kabiri nta muvoma iri kuvugwa kugeza ubu ngubu umuvoma yabaye mu buyobozi aho twamenye ko ari limited ya Juvenal ndetse akabaho na association kugeza ubu navuga ngo ushobora kuba iri hejuru iyobowe na general nta gihindutse wo bashobora kuzagira umukino umwe wa gishuti kugeza ubu ngubu amakuru ashobora kuba nko kuwa mbere cyangwa se ukaba ku cyumweru kugeza ubu ngubu nabo ibyo ntabwo biramera neza polisi y'amashami twatangiye umwaka ari ikipe yo guseka urabizi uburyo yatsindwaga na Sanders n'ibindi byose ariko nteke sinzi navuga ngo niyo yakoze ku Hakizimana Muhadjili ariko mbere yuko njya kuri iyo polisi hari abakinnyi twagiye tumenya mu minsi yashize igihe njye mfata Anelka ubundi Frank uri mukuru Anelka ni umurejande w'ikipe ubona ko nanjye mbanje guseka ariko bavuga ko wenda ari umurejande w'ikipe Arsenal kuko niyo yamuzamutse akamenyekana ni naho kugira ngo Madrid imugure atangiye gukora zirangendo nuko Arsenal hari platform cyangwa se hari yaramwerekanye arazamuka avuye mpamvu naye nkubajije mu cy'ukuri nahoze ndibeje ubundi kuva Muhadjili avuye muri APR 2019 kugeza uyu munsi tubaze polisi agarutsemo nk'ikipe ya kabiri Muhadjili amaze gukina amakipe atanu mu myaka itatu atanu atandatu bivuze ikibi Muhadjili nkunda kumugarukaho cyane ni impano u Rwanda rwatakaje impano y'umukinnyi Ben Arfa cyane rwose kubera iki iyo ureba Muhadjili igihagararo ubundi akenshi iriya tekinike urebye tujye nk'utuntu ibintu haruna kina cyangwa se abana ba Fisto ubundi iziriya tekinike zikunda guhera abakinnyi bagufiya cyangwa se badafite ibiro byinshi ariko iyo ubona impano Muhadjili afite ukangeraho n'imbaraga afite mu kibuga ubundi twabonaga niyo mukinnyi ugiye kwambara umwambaro wa Olivier Karekezi akamusha kuba ashobora kwihuta kumurusha ariko iyo ubona Muhadjili uburyo ashoboye akajya gukina ku mugabane wo ndavuga muri Arabia Saudite ukareba uburyo ahagarutse kubera akagaruka atari ku mupira wamunaniye akajya muri United Arab Emirates ukabona ni discipline gushobora kuba umuprofesiyoneli cyangwa se gushobora kwakira cyangwa se kwitwara kinyamwuga byamunaniye ntabwo ari umupira wamunaniye kugaruka mu Rwanda kuri yewe ni nko gutsindwa kandi ntabwo ari gutsindwa kwa Muhadjili no gutsindwa kw'abandi bakinnyi kubona niba Muhadjili agiye bikamunanira burya hari ikintu bano bakinnyi njya nkunda kubacokoza rimwe rimwe ukaganira nabo ugasanga muri bo bafite ubwana cyangwa se ubutesi bwinshi cyane kubera iki iyo ureba uyu munsi uburyo babaye amahirwe ubu ndavuga bakina muri APR cyangwa andi makipe imisara bikazamuka amatransfer bakabaha amatransfer ari hejuru cyane kuri bo byabaye nka achievement bakumva nta kindi bakeneye kujya gukora noneho iyo wabona umukinnyi rero nka Muhadjili ugiye bikamunanira bishobora gutuma n'abandi bibaza ati ariko se ubundi ahantu ngiye kumeze neza hano muri APR cyangwa se muri indi nimo guhembwa neza ariko usubunda handi nagende nkakurikina Muhadjili ibyaranze ubwo urumva usanga aho kantu kuba buriya ntabwo abantu benshi bakunda kubibonaho kuba Muhadjili ibyaranze hari ikintu byagiye byafekta cyangwa se bigira ingaruka mbi cyane ku bandi bakinnyi bamuri hasi bisaba yuko abatoza cyangwa se abandi babaganiriza hari ikintu kimwe bagomba kubaganiriza kuko abakinnyi mu Rwanda barahari impano zirahari ariko mu mutwe niho harimo ikibazo mu mitekerereze Muhadjili muri Etincel yinjira i Kigali muri Kiyovu Sport ajya muri Mukura ajya muri AS Kigali ajya muri APR n'aya makipe yandi muze amaze kujya mu makipe yo hanze nuva atatu kuko yagiye muri United Arab Emirates agiye muri Arabia Saudite Muhadjili kugeza ubu ngubu ntabwo ari mukuru ni imyaka reka tuyihoreye kuyivuga ariko gukina imakipe arindwi ku myaka nk'iya Muhadjili ni menshi cyane ni menshi kandi ni na menshi cyane ejo bundi mukuru we Haruna asezera abakinnyi ndetse n'abakunzi ba Kigali yaravuze ngo impamvu abakinnyi b'abanyarwanda badatinda hanze nta kwihangana ariko noneho uko kwihangana yego kwarabuze ariko sinibaze ko ari ijana ku ijana kuri bose ariko kuri Haruna none nkamugarukira ko ari muri umunawe umugira ihe nama mugenzi Bienvenue Mugana we ati njye naretse umupira ndi mutoya ariko mutoza angurira inkweto ndaza ndakina icyo twe tubura ba bantu bari mu mupira bahuye na bya bibazo ngo batuganirize batubwire ngo ibi bihe birashyika cyangwa se biragera mu buzima bwa kariyeri y'umupira amaguru igituma rero ahinduranya ama ekipe si ubuswa reka mwe ngo ku ruhande rumwe ni uko ari umuhanga ikindi cya kabiri akaba ari mu kinyarwanda sinzi wenda ni boro nuvuga ngo agiye kunka Salomon Risariki ni Neymar Salomon hari ubwo yari yasinye imyaka ibiri ahantu ze ni umwaka umwe miliyoni 200 ariko bikaba buri mwaka hari umuvandimwe nabonye ejo ni umunya Cameroon ngo muri uno mwaka amaze gusinya amakipe ntazi umubare muri uno mwaka gusa noneho ukibaza ni iki gituma ama ekipe agura uwo mukinnyi kuko kubera impano uretse buryo na Muhadjili undi mukinnyi avuga ko mu Rwanda dufite uteye gutyo sinzi we ntekereza ko ari ubuhanga bw'abamuhagarariye Ibrahima Hirabedi
niyo mukinyi hindura makipe kandi makipe akomeye iburayi no muri Afrika ya ruguru akajya muri Asia. So icyo ndashaka ko tuganira, Muhajiri afata iki policy? Muhajiri afite imimaro cyangwa se afite icyo rifashe mu buryo bubiri. Icya mbere, imipira y'imbere polisi akimara kugenda yaramubuze. Nureba wenda abantu bajye guza iyo karite ni Jabel. Jabel ashobora gutanga assist 10 nta gitego na kimwe afite muri shampiyona. Ariko Muhajiri afite assist 6 n'ibitego 4. Ibyo ni uruhare rw'ibitego 10. Kandi noneho n'ikindi muri polisi ni usibye afande yahaye wahindutse regisi wenda nawe aramuzi muri ekipe, abandi bose bashaka kuba baziranye, kit manager baraziranye, Mashami ni umuntu umutoza ekipe y'igihugu babanye igihe kinini, kalite ya Muhajiri arayizi, Defara arayizi, n'uburyo mutwara hanze y'ikibuga aramuzi. Ikindi hari duo y'abakinnyi batatu uyu munsi, Daniel Usengimana aciye ku ruhande azaguha umusaruro, ariko mukize ku 9 reka tuvuge ngo ku 9 wenda muri mu buryo bagara mu kibuga adafite umuha assist nta kintu yagufasha. Ariko uyu munsi Muhajiri imipira y'imiterekano niyo nimero ya mbere, ya mipira ya nyuma igera muri box Daniel abarimo yaba Dominique abarimo, iyo mipira araza kuyitanga. Ni ukuvuga ngo rero kuri we araza gufasha ekipe mu buryo buri offensive, kuko umukinnyi wari ufite ibitego byinshi ni Onesme warayasinye muri Gorilla, yafite ibitego 5 kandi urebye imikino yakinnye ntirenze 12 kandi imikino 3 ya mbere polisi nta gitego igeze itsinda. Nuvuga ngo bari babuze umuntu ushobora gutsinda ibyo bitego, ariko noneho Dominique na Dani bagira ibihe byiza, bafite ubaha ya mipira Deuxième ballon Muhajiri ashobora kuyitsinda, kimwe n'uko na Savio nawe ashobora kuyayitsinda. Nicyo rero bize gufasha muri offensive. Ukomereza ariko uhuza n'ikintu cya Mashami ajya muri Bugesera yajyanye abakinnyi bamaze kwirukanwa mu ikipe ya APR icyo gihe binatanga umusaruro bagira classement nziza kugeza ubu ngubu. Ni umushusho w'abakinnyi babanye mu ikipe y'igihugu benshi, ariko baheruka kubrekinga gukora divorce na Onesme. Muhajiri aza kumujera ate kugira ngo amuhe umusaruro mu kibuga, ariko nubwo no kumugarura kuko nawe reka niba nadukurikiye abyihanganire, ni umwe mu bakinnyi bagoye. Ibyo Muhajiri aragoye cyane, aragoye ubwo urumva nakunze no kugana na Haruna kunini inshuti yanjye, by'umwihariko tuganira ku bintu byinshi, ugasanga kuri we nubwo bavuganye na ngo ntibabaganiriza ntabwo mbyemera, kuko bano bakinnyi bakiri bato hari ukuntu biyumva cyane kuri bakuru babo, biyumva mu buryo bumwe kuko bo bagize amahirwe yo kugiye gukina mu bihe umupira w'amaguru ufite agaciro kanini, ngo navuga bw'amafaranga, amafaranga imishahara yabiri hejuru, ama transfer buryo bagurwa amafaranga menshi, usanga benshi ubuzima bwabo bafite amazu, bafite amamodoka kubera ayo mafaranga yaje mu buryo bwinshi igihe bakuru babo yabonaga basabye kwakira nk'imyaka nk'5. Usanga rero kubaganiriza ntabwo babumva, bumva yuko ubu nta kintu babwira, bumva yuko ubu ubuzima barimo cyangwa se kubakina mu kipe nka APR bumva aracye mu kintu kimwe gikomeye. Ikindi Muhajiri birumvikana ko nka Mashami nk'umuntu wawe uhuye nawe mu kipe y'igihugu amuzi imyaka myinshi, ni ukubanza kumwumvisha yuko nta mahirwe amuhaye yo kongera kwigaragaza. Uko byanze bikunze yaza kuba atari muri polisi, tuvuge ko suko impamvu ari muri polisi uyu munsi tubanze tubyibuke neza. Impamvu ari muri polisi suko APR yamwifuje, suko AS Kigali yamwifuje, suko Rayon Sports yamwifuje, suko Kiyovu yamwifuje, ubwo ndavuga amakipe ari hejuru ya polisi. Yenda polisi cyo navuga yenda n'ukuretse nka APR, polisi nawo ni ikipe abakinnyi bajyamo bakabize yuko bahemberwa igihe baga primeze iri hejuru, ariko polisi ntabwo ari ikipe ko exposa kuko ntabwo ari ikipe itwara ibikombe. Gusa ikigiye guhinduka na Mashami arabizi ko kuba abonye ikipe umukinnyi nka Muhajiri, noneho ukongeraho ikipe afite nka polisi birasa nk'aho bimushyiraho igitutu, noneho kereka yenda ababuse baramutse bamushyiriyemo imyaka, ariko ubundi kongeraho Muhajiri ku ikipe ya polisi birayishyira muri position yo gushaka igikombe. Azi kuvuga ngo niba ashaka igikombe ni mu nyungu zo kwica na Muhajiri, yenda akemera amakaprice ye, akemera yenda kwitwara kwe kutari kwiza cyane, bakagera aho bahurira kugira ngo niba nawe aho umusaruro, kubera ko kuza kwa Muhajiri muri polisi bivuze ko ikipe ya polisi nayo igomba kuba ari nto mu makipe agiye gusaba gutwara igikombe uyu munsi. Shampiyona icyo cya mbere kirangira, twabonye ikipe mbi cyane yitwa Marine FC ya Yves Rwasamanzi, intsinzi imwe ubwo batsindaga ikipe ya Etincelles, nicyo cyabashije kuboneka. Amanota 7 mu mikino 15, banganyije imikino 4 batsindwa 10. Ibitego byarabuze, gusa iyi kipe muri kino kimwe gishize yagize inkuru nziza yo kwakira abakinnyi batatu ba APR FC biyongera ku wa 4. Eritier umunyezamu w'ikipe ya APR batije muri Marine ko yakinaga umwaka ushize, umukino w'abagifite bakinaga n'ikipe ya Musanze baje gutsinganya ibitego biri kuri bibiri. Ni agapolemike k'icyumweru muri Ferwafa, wenda muragiye icyo mukambwiraho ikirimo kugeza ubu ngubu,
ape nta kose yakoze kuko nta tegeko yigeze yica uko kugeza ubu nta kijyanye nta amategeko agenga gutiza mu Rwanda hari bivuze ko Lyon Sport yashatse abakinnyi 10 ikipe ya Gorilla APR yashatse abakinnyi runaka ikipe ya Gorilla gusa ntago bikura yuko mu Bwongereza nta kipe yemere gutiza indi umukinnyi urenze umwe logique irimo nuko reka dufata urugero nk'ubu ngubu ku mukinnyi ikipe ya APR zakinamo ni ikipe ya Marine Fabio ntazakina Eritse ntazakina Kedi ntazakina nundi umpungu wa gatera ntazakina abo nabakinnyi bane ariko AS Kigali yobo rutonde rwa champion yewe cyane ikipe ya AS Kigali babakinnyi bane bose bazakina ubundi ko niko kuri kwa Frank hari amakuru yuko ngo Ferwafa iri kwikoraho umwaka utaha ntazi niba ari ugiye kuza cyangwa niba ari izaza utu tuntu tw'umutegeko twatu natwe byagenda gute niba ngo tube semi professionnel tubyegereza babigize umwuga urumvikana wundi ibyo ngiye ubwabyo bitabyica ireme rya competition cyangwa se guhangana niba naratisi ikipe abakinnyi banje niyo bajya mu kibuga bakina ntago bagira motivation yo kunsinda kubera ko cyo gihe na bakinnyi banje bafite amasezerano nange tugiye gukina kandi bazi ko tugiye gukina aho nkeneye amanota 3 azamfasha gutwara igikombe cyangwa kuvuga ngo ubwabyo ibyo ngibyo byicira ireme rya competition niba rero haho tuzi nko kugiye tubona ku mugabane w'Uburayi hari aho babyemera ariko kubera ko amakipe ari professionnel umukinnyi akumva ko ari mu kazi ke atitaye ku uwo bahanganye ariko hano biraguye mu Rwanda cyangwa dusanga tunazi yuko hari byinshi binavuga yuko hari match fixing amakipe yo kuri yo yo kugenda yumvikana akarekana mu nta kugira ngo ikipe itamuruka cyangwa simbi twari igikombe ubwo urumva rero ibyo bintu biri mu bintu bikwiye guhinduka kuko nta n'ubwa mbere byagiye bivuga yuko yose zigiye gutangira ikipe ya APR ifite 36 ngo ndavuga ifite kuri Marine urugero urumva rero niba bibaye gutyo noneho bikava kuri APR na Marine bikajya no ku yandi maclub bishobora gutuma ubwa kugiye bugashampiona bindi kubera yuko ibyo kandi ibyo ngibyo bifitemo birumvikana umugani nawe nta kuntu watsindwa n'umukozi wawe kuko twamaze winjiye turi kubivugaho akenshi bitewe n'ubushobozi babakiniye mu Rwanda ikipe nkuru itije nto irabagumana mu buryo bw'imibereho kubahemba wenda igishobora kubahinduka ni prime ko prime ihabwa umukino watsinze Marine iravayo abahungu barayizahura birashoboka kuko ni abahungu beza muri champion ishize umwe muri espoir muri Marine undi muri apende cyangwa se reka dusubire muri Kiyovu Sport no kuvuga titi kuri reka tuvugane nko kubakinnyi babiri by'umwihariko mbonye umwami Taiba ni umukinnyi wakinnye imikino itarenze 13 umwaka washize muri espoir ubwo yasinyira gape yavuze yuko ariyo champion y'icyo cya mbere yarakinnye ubwo yagerageje kuza muri espoir gatera musafa ari nawe papa we yabonye atari kuri gukina espoir ngo ati subira yuzagaruke umwaka ukurikiyeho mu mikino yakinnye yasinze nk'ibyo go hafi 6-7 ariko yageze muri APR abura umwanya ubanzamo kubakinnyi babiri batsinze ibitego 6 muri championa yose uwo ni Bizimana Yannick yaba Mugunga Yves yaba na Mugisha Gilbert na Nshuti Innocent bakina wasatira abo ngabo ntago barengeje ibitego 15 bose uko ari bane umwaka ushize kuko bahembewe abakinnyi babiri ba mbere ni 6-6-12 ubwo APR batabwa ngo bakina nka team ni kimwe ariko nageze muri equipe biranze kuva muri espoir ukajya muri APR ugakora iyo myitozo ukajya muri Marine simbona ko biri buze kwanga we nk'umukinnyi ku giti cye mu gihe afite igitego ku ruhande rwe ufite ibitego hafi 6 uva muri championat y'u Rwanda akagira na Desire navuga ngo na basore bigango twabonye ubwo abatanye imyaka 23 bakinaga umuntu avuga ko twari twexpectinze ko bashobora kuza gutanga ibirenzeho ubwo kuwa kabiri ni mbonye umwa no ni Fabio avuye muri equipe ya Musanze ni Fabio wabengutswe n'equipe ya Lyon Sport ibiganiro bigeze aho bisa nk'ibigeze ku musozo ape intege mu biganiro itanga amafaranga abo mukinnyi w'ikipe ya APR ariko nanone ntabwo ari umukinnyi wo kuva muri Musanze ngo aze muri APR ahite abanzamo ariko nanone urwego rwa Marine na Musanze na Marine na APR ntabwo ari urwego rwo hejuru ni leve ebyiri zitandukanye hanyuma Kediwe nibaza ko niyo wenda abantu baba mu muziki ubwiye Bruce Melody ngo byukuririmbe Christopher byukuririmbe yaririmba ariko arabanza gukora practice ariko Kedi umubwiye ati byukujye mu mukino utitaye aho yaraye apfa abasha guhagarara abasha gutambuka yaza akagukinira Frank na n'umwe makinnyi bari batangiye kugorana kuri discipline ni ikibazo gikomeye niyo mpamvu akenshi ngiye nkunda kubigarukaho cyane birakwiye yuko bihereye muri deso technique nk'umurebera umupira w'amaguru mu Rwanda bikwiye ko insana n'abatoza akabereka ko ni ikintu
igihe cyose batazashobora kugera discipline n'abana bakinyi bagende bazamuka cyo kusubira kuzisanga dufite ati nibeza benshi ariko dushaka gushyira mu kipe cy'ubwo batanga umusaruro cyangwa se kureba kubera ko imyitwarire yibamo ibikubera ariko kenshi bihe bigomba kuhera hasi bakiri bato mu makipe y'abana niho bakwiriye kuganirizwa kugira ngo bamenye ibyo igihugu kibategeje cyangwa amakarama bategeje n'ukuntu bagomba kwitwara kuko n'ibintu bigomba kubaka kuko ntabwo wari kumwana urugero usanzwe no kurera umwana iyo umuretse ntumuganirize umwereke ibyemewe n'itemewe bishidukanye n'umwana yikora ibyo ashakira kuko ntaburere yahawe n'umupira w'amaguru ntago njya kure yaho ngaho wenda ubwo kuri Marine nyisozaho icyo ku bounce back cyangwa se kugaruka muri phase retour birashoboka kubera izi mpamvu zikurikira babuze okay bazanye Aisha Kessie mu gihe jari kariwe nimero ya mbere muri equipe ya Marine wari wagiye eritse guhita umuzana nawe mentally azi ko agiye mu bihano ntabwo ari wa mukinyi wari bukuzanire muri club ijana ku ijana bagize Jean de Dieu Hirwa bamuvanye muri Marine ajya muri Rayon Sport agarukira mu nzira ntabwo ari umukinnyi wahita usimbuza na byabaye ku munota wa nyuma nugera muri makinnyi nka playmakers cyangwa se abafasha bakinnyi kujya imbere Fisto Melbite mu Banyarwanda nawe yaragiye guhita umusimbuza kandi Marine itakora recruiter muri ama equipe manini biraza kugurana ariko abo bose rwamwe ngo basa nk'abonye abasimbura Hirwa bidahinda tushaka gukina muri phase retour muri Marine Aisha Kessie imikino 15 ya fazare yaramufashije kubona ekipe iyi ari yo Kedi araho ngaho nuba ngo Taiba na n'uyu musore na Fabio n'abakinnyi bari isa nk'abareje Marine ariko noneho nubwo tuvuga ngo Marine yego isa nk'iyubatse ariko igiye guhura n'ayahema ekipe yubatse ku ruhe rwego ekipe bisa nk'aho wenda nta kintu byavuzwe nta cyakozwe ni ekipe ya Espoir yegwezanye umutoza ariko nta bakinnyi ahubwo yasohoye bane ni ekipe ya Rwamagana nayo ifite amazina ya mbere ariko natari kuri rwa rwego rwo hejuru nuba ngo ya ntambara noho yepfiri inyuma igiye gufatwa na Rwasamanzi nibwo tujye kubona nyine Rwasamanzi uwariwe rero ngo phase aller yabaye pre-season kuri ekipe ya Marine ubwo phase retour noneho nukureba ibyo watetse mu gikari hariya biguhaye iyihesura nge mbona kuri Marine bishoboka ko uyu muri phase retour izaba nziza ndetse na cyane ujyanjije ibihe byashize nokanda akanyenyeri 569 kuri iki cyumweru ushobora gutsindira smartphone 5 utsindira smart TV miliyoni imwe ndetse ugatsindira n'amagare 5 abanyonzi ndetse na moto gusa shampiyona yo kwa gatanu nibwo izaba isubukurwa umunsi wa 16 aho amakipe umukino ntago ikiri i Kigali yajyanywe mu ntara bitewe n'uko stade ya Kigali ntago iri kuboneka polisi na Gorilla ni umwanya wo kureba uburyo amashami azaba ameze umukino uzabera mu karere ka Bugesera gasugika cyane Kiyovu Sport umukino navuga ngo umaze kuzamura urwego ndetse nabonye mu minsi yashize Kenson avuga ko ngo urashaka kwihimura kuri General ngo kubera ko ngo General yagiye ngo navuga ngo abangamira Juvenal avuga ko Juvenal itsindishije ngo ashaka kujya mwereke ko nabyo bishoboka ubwo yahise Kigali na Marine Lyon Sport na Musanze Lyon Sport amabiri ko yatsinzwe umukino ubanza ubwo yakinaga n'ikipe ya Musanze umukino abereye hariya Apeli na Mukura mu karere ka Bugesera iyo niyo mikino itegerejwe mu gihe cyo Bugesera ugize abakina nta mutoza kugeza ubu bifite kuko umutoza yamaze kugenda hari amakuru avuga ko ari ukujya mu ikipe y'igihugu Burundi amakuru atakemezwa ahubwo amakuru ahari ni uko habayeho kutumvikana hagati y'umutoza na bamwe mu bayobozi b'ikipe ya Bugesera nyuma yo gushaka kumuhagarika ukwezi icyavuyemo kiza umutoza yahisemo kwigendera.